wategetse ukwezi kuri amureba inyenyeri akazi sasa iyo isanzure naundi tanzani wowe Yesu ushirwe ejuru ninde wagaritse izuba mu kirere ninde wategetse ukwezi kuri amureba inyenyeri akazi sasa iyo umwisanzure naundi tanzari wowe Yesu shirwe hejuru baba yangu ninakuja kwako unisame dhambi zangu baba yangu ninakuja kwako unisame dhambi zangu. Wandu yibyari bingoye na mariru ya hinduri byishimo nonu ndagenda nemye mana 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 nabuzwa niki kujya gushima kubyumworera ibitangaza wakoze ndagushima nicyo gituma fashe pipa na bike nandika ibyo wakoze ibyo nagusabye byose mana n'ukuri warabikoze ndetse n'ibindi nari nzi ko byakorwa nabyo warabikoze nacyo ngushinja mana warabikoze n'ibindi bisigaye nacyo ngushinja ese ninde wakwitanga umugambi wayo ese ninde wakwitanga umugambi wayo ese ninde wakwitanga umugambi wayo ninde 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 se ni mumungire oh ninde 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 se ni mumungire mana nzaguhimbaza mana nzagusingiza kuko nasanze ari wowe ukomeye mana nzaguhimbaza mana nzagusingiza kuko nasanze ari wowe ukomeye mana nzaguhimbaza mana nzagusingiza kuko nasanze ari wowe ukomeye oh baba
umetenda makuu, na tena leo umefanya majabu. Furaha imejaa moyoni kwa yale yote umetenda. Asante, asante, asante Mungu. Asante, asante, asante Mungu. Nagaruburanga changwa mashure changwa mafaranga changwi chubahiro bigitumyukiriho. Nagaruburanga changwa mashure changwa mafaranga changwi chubahiro bigitumyukiriho. Ko babikabandi bashinguye abandi, abandi bakora impanuka n'abandi bari mu bitaro. Wewe iyo ubirebye wewe wibaza wiki? Ubwo n'ubuntu wagiriwe ukoreshe neza nshuti yanjye. Icyo Uwiteka gushakaho ni gukiranuka ukamubaha. Sinzajyayo, sinzajyayo oya, iyo mumbwira gusanga n'Imana yera jya sinabasha kuyihinguka imbere. Nonabiye kure cyane oya, narazayishije birarenga. Sinizeye ko nshobora kubabarirwa, sinizeye ko nshobora kwitwa umwana w'iyo Mana isumba byose. Narazimiye nutinye, so iteguye kukwakira. Mutima wanduye arawushaka, ngwino ngwino akuguranire. Ibyawe byose arabishoboye, ngwino ngwino akuguranire. Ibyawe byose arabishoboye. Yewe, yewe mwana w'umuntu, umva amagambo y'Uwiteka ati, ninjye waremye iyi si, isi nibyuzuyemo byose. Nyuma y'ibyo byose fata umukungugu w'isi, niremere umuntu. Namuremye mukunze murutisha ibindi biremwa, muhano kugira ishusho yanjye. Ariko kubwo kwifuza amaso ye arangomera, yitandukanya n'ubwiza bwanjye arigendera. Mirindi y'Uwiteka aragushaka. Yewe, yewe, umva arabaza, mwana w'umuntu uri hehe? Uri he mwana w'umuntu? Urahamagarwa, uwakuremye aragushaka. Garuka mu rugo,
mana mana ndategetse ibindi mo byose mana ndategetse ubwenge bwanjye bwose ibindi mo byose mana bikuramye ibindi mo byose mana bikuramye mana ndategetse ibindi mo byose mana ndategetse nugenge bwanjye bwose ibindi mo byose mana bikuramye ibindi mo byose mana bikuramye irakuzi kwa kunduka nguka ukicara ku gitanda cyawe ubitse umutwe mu biganza urira cyane rwose ushavuye nta yindi ni Yesu ufite ibanga ry'ubuzima ryutekereza Yesu ibyo unyura mo biruhije shuti nibyigihe gitoya nibihoraho nibigatume uteshuka ngureke imana mani dahemuka yuyize yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije nuko isezerano ryayo risa naho ritinda nabwo rizahera tabu zangu zikisha nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu upumuzike tabu zangu zikisha nitamwona Bwana wangu akini kalibisha kule kalibu upumuzike hapa ndipa nyumbani kwako hapa ndipa mali kwako hapa ndipa mali kwako kalibu upumuzike yatosha gituma umutima wanjye utazatinya na gato nazare ku buzima bwanjye ngo buzimire burundu ibyo yakoze nibyo biduha ibyiringiro byuzuye yuko n'ibisigaye byose azabikora fashinanga yanjye dirimbe utuye ineza yo wangiriye mutima wanjye wuzu yishimwe ubw'ibyiza Nina Zidia.
Thank you.